Wagabanyije amagambo ukareka kuvuga menshi. Uri kubona abakiriya b'imena, nawe ukajya kubatonganya. Ahubwo ndakubona basigaranye kamwe n'akazana nkirire sha. Oh my God. Amandazi ni ubuntu, muze mwigurire abakiriya bacu, turabakira neza. Harimo amagi, harimo intungamubiri, harimo intungamubiri. Hariho kiriya. Turashize none. Amandazi. Buretse sha, funga urwo rudobo. Tone tuza. Rwa sha ako giti. Gusa Nkurikije muhamagare. ukuntu wayuraga nkabona ugiye kumira, wakugurira aka kadobo kose ukakarya. Usibye n'aka kadobo gusa, bazane n'indi ya kabiri nimba ariko ufata. Nangahe se? Ariko si na ngombwa ko muninda mutubwira igiciro, wengeye kukugurira tujye niduhaga. Turashize none. Bivuze ngo indobo barayize amafaranga arimo. Simuze amafaranga arimo. Mwebwe umva se. Waba twe twivugane n'abakiriya bacu. Tuza tujye. Nangahe hano ikintu kimwe? 100. Reka tugende niduhaga. Mwarabu ntimubizi. Tujye mubara. Kunyobwa. Tujye mubara, mwabyumvise? Mutuze kandi muri twebwe tugiye kujya tubara. Mwebwe mugere uko mutadudukingiriza za faranga saa yacu. Saa yacu se. Witera amahane wa mwana. Ahubwo wowe ngavaho rero bari nureba. Fata imifuniko yanyu, fata. Uretse bazanye ntangire kurya kuva ushaka kundusha. Mwebwe mudusengere, nimusenge mwebwe musenge kugira Nta kuntu mwahumiriza mukabanza mukadusengera se? Muhumirize musenge. Wowe se mubanze musenge. Musenge twagiye tujye. Aho turasenga se? Mwe musenge. Gusenga. Arangije gusengera. Aba bantu bigaragare ko bari bafite n'inzara, ntabwo bari buze kutwishyura. Tutaza kubacunga neza baraturya. Aka ni akanje. Aryohere burya nakanje. Nakanje. Nakanje ariko. Aka ni akanje. Ariko ni nakanje. Asa ni akanje. Nakanje mwana. Mutatumenera indobo se? Nganze turira tugagabane. Urumwe barayishyura. Tugagabane. Wowe ntwari. Shika nawe turuhute wanjye. Ntabwo tugiye kubika. Ntabwo rwigeze. Fata indobo yanyu, fata indobo yanyu. Ntabwo twahaye. Ntabwo twabituruye. Amahoro. Kwishyura amafaranga. Musiba siba. Kwishyura amafaranga. Turakwishyura. Ceceka, tugiye kubishyura. Tugiye kubishyura. Reka tukagabane. Tugiye kurya. Cyangwa se mpita mbigusubiza n'ibyanjye. Gusubiza ibintu byanyu. Wa. Akandi akandi. Kawe kandekera, urabizi. Reka ibintu tubikemure mu mahoro. Aka kantu ugiye gukandekera. Aya mbabaye cyane. Arabizi. Ahubwo reka tuka noneho kugira ngo Gasa turemitemo. Turashize none. Ariko ntushaka ukagira utundi ko nahaze. Wangaswe n'ubundi nyine n'umubavu wangaswe. Ngaho rero mwabana mwe murakoze. Reka umva se. Reka nkuheho. Aho naje nubwo nahaze ariko mwa. Agashwingi. Aka kantu iyo bwaba ari uburozi burana bwanyu ugize ngwi. None singwaye wancu kirabo. Ako ni gato. Hasi wagabanye, wajya ugabanya inda nini. Uru rugo rwa rugira inda yaruredutse. Nabyo wahere. Woza ikirindi igihe uririye Baba twabatsindisha. Twishyura twigende. Amafaranga. Amana ntibafite, biragaragara ko batari butwishyure. Akinyana yisimbara. Reka tubishyure. Inyana z'imbwa nakunyariye mu nzuzi cyangwa nakunereye mu nzuzi. Inyana y'imbwa ni nyoko cyangwa so. Wagabanyije amagambo ukareka kuvuga menshi. Uri kubona abakiriya b'imena, nawe ukajya kubatonganya. Ahubwo ndakubona basigaranye kamwe n'akazana nkirire sha. Urabona tutomeye boro se? Mweho. Omeho. Bampa amafaranga ahubwo ibyo kumpaho rwose, ibyo byo kumpaho ndagenda mbibwire mu rugo. Oya, kuyaduha barayaduha. Ugize ngo. None si bo babiriye, bagomba kuyaduha. Mutuyabaha amakisi. Akara. Mpfa kuba nariye ukabaye. Turashize Ubusa none. nta mfite mwankuraye iki sha. Ubu twebwe tumaze kujya duhaza turi kuboga, namwe dutangira kubidoga hejuru. Nimushaka kuzana ibyo kuvuga ngo muratwishyuza, turabakubita. Kudukubita turabizi ko mutadukubita. Agashwingi. Ahubwo akambabwira mutwishyura amafaranga abakiriya bacu beza. Reka tubwende ko mushobora kuba muzi kurwana mukadugata, kuko ntitweruka no kujya twebwe. Ariko se abana b'ikibungo twebwe ko icyo dukoresha mukizi, ntimwumva ko mushaka kudukubita? Turabaroga, turabaroga da. Mwezeho. Amafaranga yanyu muyihe. Mwezeho mbaroge mupfe. Oya, njyajyana imana, ngo tugende, ngo tugende. Ntabaroga da. Sinjya kwipfira. Mubishatse ntabaroga. Wabibonye nakubwiraga. Ubu ni nuko iyi ni boro. Iyo ni yadukurura umuti wa kintu. Bagiye sha. Tugende. Arayabamaraho. Ntabwo turenga naha. Shaka ko tugumanga. Ahangaha nyine wumva. Gashingi. Ndimo ntakubonye umva ntibyarema. Ako njyana neza wowe. Neza neza. Jyana neza. Ndimo imbere. Ndakugeza. Ngeze uko. Badukubita aba bantu. Urandorera pe. Urandorera. Ndorera sha. Va hano. Muri mu biki? Hayayayayay. Asa nk'umuntu wamuhaze. Umuhanda mwawuzuye muri muri materetana nka kigoryi. Va hano. Ntabwo uri kumufata byacu. Yimenye udafite ingofero. Urambonera di. Ubwo murashaka amahane. Hasi vuba. Amahane yose y'ibi. Wakitonze wowe. Ubundi wowe wahe. Witaka kwa mabetwe hasi wowe. Abanyakunda yibebeje tutari kumwe sinanyara nirinda gusura. Ubundi iki gikorwa cyo ni icya mbere telefone. Ako nazo ari buzima. Utana amushanza nawe va cyangwa nkope kari wowe. Urajya iva muri nitwiruke kuri bose. Bayo hano. Fuka amahasi. Iki ni iki cyawe? Shiri wansabe imbabazi. Ngo iki? Shiri wa. Uvugije ukuri. Afite imyaka ingahe? Uri fata ugafata umwana ku ngufu amabere. Urashize none. Ufata ku ngufu. Mumubaze. Ufite imyaka ingahe wundi wowe? 12 wa gatatu ntabwo uruzi. Ego mana yanjye. Uru nturuzimara gikubite. 10 n'ingahe? Ni ukuvuga ngo 12 n'igice. Bacumaga turaguruzo. Tugikora iki ngiki ngiki. Cya tugikubita. Urumva ko imyaka kivuze nako uyu mukobwa avuze ni imyaka yanjye. Urumva ko tungana. Mabetwe nawe. We. Ibyo ntabwo byatuzanye hano. Nyine urumva ko ninjye tungana. Njye ndi guca abantu bari. Oya, urashaje. Ndagikubita kandi. Urashaje. Urumva ko ninjye tungana. Ubwo we mukubite. Nkubite n'uyu nguyu. Uwo ufite ingahe? Wowe ufite ingahe? Wowe ufite ingahe? Nawe. Nawe ntayuzi. Oya, njyewe mfite urayizi ariko singombwa ko nyivuga. Ariko urumva ko iyo mwatanze bikunze turangira. Egira yo nkwereka nkuhane ngiye guhana nawe nguhane. Nakura inshege y'umwana ashaka. Oya, uyu mukobwa ntabwo umukubita. Ndamu ariko oroshya gake mwene. Egira. Rero mukase nkubabariye ejo bakagukubita inda urumva utazaba uri guhombya igihugu uri kurusha ababyeyi bawe wari bwamenye kwigurira intunze ika bya bintu nyine nawuze wari bwamenye kubyigurira. Oya. Bose umuntu ufite isoni zo kuri gusheza hano mu muhanda bagukorakora ukaba mu matwi wahwerererwa wajyana ihene yabonye ubwatsi buzima. Ariko wumva ikintu cyambwira ngo ni imitombo. Unyumvira sha ngo shiringo niwe mvuze umuntu ajya kuri tutari kumwe. Urumva imitoma bamwitesha sha ngo turi kumwe ngo nirinda kunyara ngo nkirinda no gusura. Gasure mu ifu. Oh my God.